Wowe kopora, utari kujya gufunga umuntu umeze gute? Afande, ndimo ndamubwira ati azana akantu ko kuri pampe, ndari tuhite tumurabure. We komanye, kuko utari kuzana akantu. Neza afande, urabona ko nta mafaranga mfite, ni ukuri. N'amafaranga ufite. Wowe urifata ukajya kurongora umuntu nta mafaranga ufite. N'amafaranga ugira wowe, nta n'isoni. Koporo. Yes, sir. Cyangwa gufunga umuntu wengegera. Tunagende, tunagende. Aho wagicucu, urajya kurongora umuntu nta n'amafaranga ufite. Njyewe wampa ruswa, wamara kumpa ruswa ubundi ukagenda nkakureka. Ako se nanone bamfashe nariye ruswa? Sha, bamfunga ndagaswa. Namubwiza ukuri rero, buriya hari ikipe uri gukinisha, buriya urwo winjiyemo uraruzi. Koze mutwe ni ahantu heza. Urwo winjiyemo uraruzi. Reka mubwize ukuri fiye rero, ibwiriza n'umutima mwiza usohoka aha ngaha Ariko ku meza. Wankubise ko wavuze ko ngo nkubita, nkubita, nkubita. Mana yanjye, shitani, mana, umuntu wakunereje nkawe ni nde? Aha ndahaba. Urabana nanjye. Nawe. Asa ni kwa nyoko, ni kwa so. Ubu nakubwiza ndahaba. Hey! Urumva wabyimbye. Ngaho nsohora. Urumva wabyimbye. Ngaho nsohora nyine. Ayo menyo ndayakura, kandi ayo menyo ndayakura. Kamubwiza ukuri, ibwiriza isoko ariko tujye twubahana, sibyo? Uyanganishe n'ayawe se? Uyanganishe Umunani n'ayawe. wagenda ukazaba. Kingurire nyine nawe aze abimenye ko nawe ngiye kuba hano. Nziba nzibiki nawe ziba, ntabwo mbiceceka. Hey! Yes boss. Ese ko uruva muri kuvuga amagambo? Ugarutse vuba, ugarutse vuba. Arutura nibagiwe aho ngaho mu rugo. Nitwo nanjye nagize ngo ndebe. None se ko muri umushyitsi wamuhejeje hanze? Hey, mushiki wanjye. Mushiki wanjye, ngende mushiki wawe. None se zahera. Inyi. Zahera zo kwa Kahise nazo ngo zarapfuye. Ceceka, tuza. Icyo ugomba kumenya ni uko ugomba kurera umwana wawe, nta kindi. Bose rero no ubwire. Umubwira iki? Uzumbwire. Nakubwiye ngo nawe arabimenya, turabana aha ngaha uko bigenda ni Hano ni iwawe. Aha ni iwawe. Hagarara hano. Nawe umagaze. Umva. Nkubwize ukuri. Kiro! Reka nkubwire, reka nkubwire, reka tubanze twumvikane. Uzi ibintu byatubayeho? Twatewe n'umuzimu. Umukobwa namuteye. Genda uwutera umuzimu inda. Yala, Bose yala, kamubwize. yala. Ibyo ni ibiki? Ntabwo ubibonye hari hanze se? Ceceka. Ceceka twumvikane. Nyamara ibi bintu ntangiye kubona ko biri sérieux. Nagiye cya gihe natuje. Mbona Musa nk'abari kuganira ibya. Eh, iyi maraya ije ivuga ngo nayiteye. Gweki? Niba ari Maraya, maraya. Maraya Kiro nyine. utangiye kunyita indaya. Eh, uri iki niba utari indaya? Igihe twamaze dukundana Nkundana nawe utangiye wamusiga guhinduramo njye indaya. nkundana nawe. Boss, ibi nibyo ni za ndaya ziki nk'abo muri korodoro naho bataniye. Umva nkubwire Kiro. Ni ukuri kw'Imana boss. Ceceka. Boss, ntabwo nzi koko. Igihe nari maze Wewe mvugo. muziga. Ceceka, ceceka nawe. Uri mu rugo rwanjye, tuza nawe. Kiro. Unsubize ikintu njya kukubaza. Uyu muntu mufitanye ikibazo ki? Uyu muntu ntabwo ngiye muzi. Mufitanye ikibazo ki wowe? Njye reka nkubwire boss, reka nkubwire ikibazo dufitanye. Kiroso kera kiba mu cyaro. Cyaba mu cyaro cya nyoko se. Watuje nkavuga. Yawe nkeya. Tuza we. Boss, ibintu by'amabwire by'abagore nuzi. Ceceka mvuge. Tuza, Nawe ceceka. baguhaye umwanya ngo kuvuga. Abanyamanyanga Rero nanjye nuko mvuge. mumera. Uhita unasohoka, hagarara hano. Ah, ah, winkoraho, winkoraho Kiro, winkoraho. Boss, aba nibo bakwiba, aba nibo batwiba, niyo mpamvu ubura imyenda, amakariso akabura. Ceceka. Aba nibo bajura. Aba n'abateka Umva mama. Kiro utangiye kunyita Tuza we. umujura. Uri iki? Rata nyibwirira Gusenyera abantu, gukura abantu ku mugati gusa. Yibwirira byagenze bite? Ubundi tuba mu cyaro. Wibeshye wongere uvuge wowe. Ntabwo nongera kuba wavuga iki se, wavuga n'umusazi. Mu cyaro twarakundanye. Tumaze gukundana umunsi umwe ndabyibuka twagiye kugura ibiraha haruguru ku kabotike. Tujya kubirira ahantu haba nyine ibisheke. Urumva? Mu Tugeze cyaro. Mu cyaro. Ubwo se ni mu kahe karere ubwo? Mu karere ka Kayonza. Iburasirazuba. Iburasirazuba. Kandi koko niho namukuye. Ehe. Wa wundi se wakumaye? Nakubwiye abatekamutwe bari. Ceceka, ceceka, ceceka. Icyo gihe uwo munsi nibwo bwa mbere twari turyamanye. Ahita antera inda aza i Kigali. Eh? Twongera kuvugana. Wowe arazi kubeshya. Gweki? N'ubu ngubu kugira ngo ngere aha ngaha ni umukobwa w'inshuti yanjye witwa Angelique uba mu cyaro. Yari amaze iminsi yaraje i Kigali aramubona, nibwo kundangira. Muri make yavuye mu cyaro aguteye inda arahungaza i Kigali. Nk'amezi se uyu nk'umwaka uragera, kuko ashobora kuba yaraje nk'indi ifite nk'amezi 2. Uretse kwinjira wowe, uretse ndi mu bibazo by'urugo. Umva kiro, wateye umukobwa w'abandi inda. Yego. Uretse bose nkubwire, uno mukobwa amureba mu maso, uzi ko niyo ari kubeshya atajya aseka. Ceceka. Ni ukuri kw'Imana. Ahubwo wowe ujya ubeshya ntabwo useka, wembesire. Abatubuzi ubundi bahera. Ceceka we, nakubwiye guceceka. Ngize nkubwira ngo uvuge amagambo menshi wowe. Umutubuzi ahera mu Ceceka nyine. bwonko, ahera mu Ceceka. bwonko, agufata mu mutwe. Icyo mfa ugira amagambo adashira. Ceceka. Reka turebe uyu mwana ni uwa Kiroso uyu? Ni uwa Kiroso, n'izina rye ni Kiroso, niko nawe yitwa. Yababagwe, yababagwe, umutwe y'inzobe ni Kiroso neza. Urihakana umwana wabyaye? Urihakana umwana wabyaye wowe mbesire? Umva nkubwire, umva nkubwire, amafaranga nari buzaguhembe ndayahereza uno mukobwa. Uzinyumve ako, ibi bintu rero ni nk'ubutekamutwe. Ndayahereza uno mukobwa, wumvishe mbese? Ushobora kuba mwanapanze muravuka, none si ibyo bihuriye n'amafaranga? Panga nanjye, panga nanjye. I don't want peace. Panga nanjye. I want problems always. Jewe iki, jewe? Ceceka nkungu, umutsembuye, umutsembuye. Uretse uyu mukobwa ashobora kuba adafite n'imyaka y'ubukure, wabona afite n'imyaka Umuntu 17. arakuze, ameze nk'umubu, yaraboze. Ufite imyaka ingahe ubundi ye? Imyaka 18 yaguteye inda mbere utaranuzuza imyaka noneho. Yanteye Umukobwa inda arabeshya koko. Ndi mugiye We kuzuza nta jambo nakuye. 17. Ceceka, funga icyo kinwa cyawe. Uretse ibyo bya bindi biza mu rugo rw'umuntu bakamfunga kubera wowe, kubera amanyanga yawe. Abantu bazi guteranya abantu. Buretse. Hagiye umuntu umunsi umubera igitondo kikakubera umutuku. We ceceka, ceceka, nta jambo ufite ubu ngubu. Wari bwapfe, wari bwapfe. Buretse. Yego. Kuramo ingo tubyita umukino. Yego, mwiriwe neza. Umeruka ryari? Umeruka ryari? Uzi ko ushobora kuba umeruka kera, ushobora kuba umeruka kera nyiragira inka, ntabwo uramenya. Ni Shehu Mbaraga. Ubu narahindutse. Yego. Njyewe nishe za dinozoro, uri kumva? Ngaho nyice nyine. Mfata ifu ari nzima nkayirya ari mbisi wowe. Wanyishe ku bosi wawe. Bafitiye amakuru ashyushye. Nyine. Bafitiye amakuru. Ndawukuramo. Ni ingenzi. Yikuremo dore Ni ingenzi ku gihugu yikuremo. kuko ni bamwe babangamira abaturage. Yego, mubanguke, ndacyatuye hanze. Mukuru w'isi barahazi. Nawe rero winyegera. Eh, Wari uzi sawa. ko ntazakubona. Sawa, mubanguke. Ugiye ukoroshya ubuzima, ugatuza, ukarya iwanyu, ukanywa amata. Iyo uba warabishatse warabigize. Umva nkubwire, ntiwajya kujya andi magambo mubwira, nabyumvishe byose, wumvishe, tuza. A few moments later. Hari abantu baba bashaka kuza kubuza. Wowe urihakana umwana musa mbesire, umutwe ni wowe, inzobe ni wowe, n'urutwe ni wowe, none ugatangira ugasakuza. Bose kamubwiza ukuri, njye kandi Bashobora kuba baje. Ibibaho byo kuvuga. Karibuni kwa shehe. Ntabwo uzi ko byakaze, byafashe indi ntera, ndakure. Mwiriwe. Mwiriwe neza. Ni mwe mwahamagaye? Ariko afanye, ndumva mwasinze. Wenda nshobora kuba mbuhabutse, ariko numva mwasinze. Iki ni ikibuyi baduhaye gishyashya, ntabwo. Uyu nguyu niwe ufashe uyu mwana kuri ngufu. Niwe wafashe umwana ku ngufu wowe mbesire? Umva avandi, afande, Niwe wafashe dore ukuntu umwana kuri bimeze. ngufu. Uyu ni umukozi wa afande gusa. Uyu Mugira n'ibintu byo kurwanya. Uyu turakorana. Muraziranye, okay. Nyine afande, ukuntu bimeze, bahamagaye, uyu ni umukozi wanjye, arankorera ubuzima bwose nyine, numva aje utuntu twose. Uyu aragukorera? Bamwita nde ubundi? Yitwa Kiroso. Kiroso, ndabona cyaranashesha. Ukuntu bimeze, njyewe namubonye ari kumwe n'uno mukobwa, arambwira ko ari mushiki we gusa. Ni Aho mushiki we? ngarukiye. Ni mushiki we, ni mushiki we sha. Oya, yamuteye inda. Ye we mbese. Kandi ikindi, uno mukobwa ikigaragara cyo aracyari muto, afite nk'imyaka 17, ari hafi koza 18. Oya we, oya we, oya we, oya, ufite kesha? Ndenda kuzuza 18. Urenda nta niyo ufite. Abana baye Muhanga babatereye inda bakireye batoya. Uba hehe? Mba mu cyaro. Mu cyaro ahagana he nyine? I Kayonza. None rero afande, Ako. icyo numva nifuza We. Uretse. Kino fani tugikatire imyaka ingahe? Uragumya kumukubita. Tugikatire imyaka ingahe? Uretse, mbwira wowe. Uyu mumukatire uramukwiriye, kuko ntabwo bishoboka uburyo mu rugo rwa shehe hazamo abantu basambanya abana bakiri bato. Bose rero. Ceceka, twumvikanye, nta kindi kintu nongera kuvuga, nakumvisha. Waramusambanyije nta n'isoni. Ufite imyaka ingahe? 26. Ma? 26. Gerageza wowe weruka mu ishuri 26. Ni imyaka 100. Kirifashe kigasambanye mwana ufite imyaka 16. Uretse, uretse. Ariko afande, ndi kubona motari seri ku kirego mwaje gukemura. Ariko Kandi icyo ntunyumvira. nabahamagariye. Ntunyumvira, kaparo. Yes sir. Iki ngiki nicyo mpfa n'abasivile. Wowe uri kumbwira ko nasize, nta n'isoni. Iki ngiki ni ikibuyu baba baduhaye, urumva? Iki ni ikibuyu baba baduhaye hariya. Wowe komanyo, wowe urafata nta n'isoni ugasambanya umwana w'imyaka cumi n'ingahe, 16, 7, nta n'isoni. Ibintu byakorewe ko ari ubutabera. Bagufunge, ubutabera bw'ikigo. Uri kunzanaho ibintu ngo ngende umusevire, nta n'isoni. Ushaka kungira nk'umusevire? Njye iki kirego njye ntanakivamo rwose, ariko ntabwo nakivamo kuko nijye mwahamagaye, sibyo? Nyine fande. Impamvu ntakivamo ni uko Oya, njye niba mwahamagaye. bagufunga ariko. Uretse. Bagufunge. Kapero. Yes sir. Fata ingegera. I don't want peace. Fande, njyewe rero I want problems always. Manyo. Uretse ibintu, reka basobanure. Oya, nibakujyane bagusobanura iki? Fande, uri kumva? Nibakujyane. Oya, uguye mujyane ese ubundi. Afande. Ndamujyana. Fande, reka nkubwize ukuri. Turagenda. Wakwiye kwanza ukumva umuntu. Kapero. Yes sir. Buretse ufitemo ka esanse k'10,000. Waretse gusobanura. Leta niba yasobanura. Niba yatwaye kapero. Uriya mukobwa arimo arandega. Ndamujyana. Wandi kugira gute? Wandi kugira gute? Ako nk'ubwo Turagenda. arimo arandenganya ni ukuri. Oya, mujyane, mujyane. Ukure mu rugo rwawe. Mujyane. Akafande nako sevilian, ndashaka nimero zanyu. Afande, nyamara ibintu nahoze kare mvuga ni ukuri. Njyewe ndashaka. Ntabwo muri seri afande, ntabwo ndafande ngewe. Oya, wowe uri sevilian. Iyi yakumuranyita afande. Ntabwo nyihera akanimero kawe kugira Ese ngo animero? Harya niwe wahamagaye? Iyi ni njye wahamagaye kuri sitasiyo. Ah, ubwo ngubwo wongera uhamagare, urumva ikirego cyanyu tugiye kugenda tukiteho, mwe ntimugire ikibazo. Yego. Twe turi abafande. Urongera gushaka ibintu byo kunyita sevilian ku mwanya ko ndaku, urumva? Noneho wowe tugiye kugenda twite ku kibazo cyawe, sibyo? Mufunge. Tugiye kumufunga. Ese ubundi nitumufunga indezo uzazibona gute? Nako ibyo Oya, uzabyirengera. Njyewe ngiye kumufunga, urumva? Imyaka mikeya naguha n'imyaka 26. Ngaho mugenda. Bano bafande rero ntabwo bari sérieux pe. Atangiye kunkubita ari nanjye waje kubabwira ikiri. Nuko mudashaka kunyumva, ukumva nyine nuko mutari gushaka kunyumva pe. Ako nakubwira ati zana ayo mafaranga. Eh? Umuntu akurokora. I don't want peace. Wowe koporo. Yes sir. Kutari kujya gufunga umuntu umeze gute? Afande, ndimo ndamubwira ati azana akantu twe tureba pampe ndari twite tumurabure. We komanye, kuko utari kuzana akantu. Nese afande, none se kuko nta mafaranga mfite, ni ukuri. Ngo n'amafaranga yafite. Wowe urifata ukajya kurongora umuntu nta mafaranga ufite. N'amafaranga ugira we, nta n'isoni. Koporo. Yes sir. Cyangwa gufunga umuntu wengegera. Turagende. Wowe wagicucu, urajya kurongora umuntu nta n'amafaranga ufite. Yewe, wampa ruswa, wamara kumpa ruswa ubundi ukagenda nkakureka. Ako se nanone bamfashe nariye ruswa, sha bamfunga n'agasa.